bwagiye gucya twumva ngo Hazana yavuye kandi bivugwa ubundi byavuzwe n'abatagomba kubivuga ndetse president yahise yintervene aravuga ati ahubwo se ubwo hari igitangaza cy'umunyarwanda waburyamye hejuru ya saa kumi n'imwe ati oya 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 ibyo ni ibintu twakuze na ba mama bumva na ba data bumva oya abasilamu mwe babangamira ati iki gihugu cyaduhaye byinshi ariko kitwambuye ikintu gikomeye cyangwa n'abandi ngo babyuririreho batangire baza n'ubutagondwa mwabibonye bana ntibadukuriye wazana fisabilillah turabasuhuje inshuti mudukurikiye kuri Primo Media twizere ko muri amahoro abatari amahoro namwe mwihangane uyu munsi biba ari byiza ejo bigahinduka ejo biba ari bibi bigahinduka byiza umunsi ukurikiyeho cyangwa igihe gikurikiyeho turi kumwe na Akumuntu Rukman assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh muramwumvishe mu ndamukanyo umuntu wo mu idini ya Isilamu Rukman rero ati tuganire ku ikurwaho rya Hazana Rukman wabyakiriye ute mbere na mbere ikintu cya mbere ni ukubanza gusuhuza abavandimwe bo bakurikira iki gitangazamakuru cya Primo TV no kubashimira hari ukuntu umuntu aza agatanga inkuru cyangwa akavuga uko ibintu awe abyumva ariko akaba atari itegeko yuko n'abandi bari buze kwandika hasi hariya babyumva kimwe nawe hakagira abatabyumva kimwe nawe ariko ntimubipfe no kubashimira rero buri muntu wese abatanga igitekerezo kugira ngo atanga umusanzu we burya twese turi abanyarwanda umuntu dufite ukuntu buri wese yakubaka mu kino gihugu acyubatse mu buryo cyangwa buriya mu gutanga igitekerezo utinyutse kuza imbere y'itangazamakuru nk'iri kimwe n'utanga igitekerezo abona ataza hano akavuga ati njyewe ndikorera inyandiko nge hariya hasi twese tukabikora ku neza y'igihugu naho kubigendanye na Hazana rero navuze ati nange rwose nzengira ikintu mvuga ku muhagumagaro urabizi Hazana hari ibikorwa abayisilamu tuba du umuntu aba yumva kivuzwe akavuga ati icyo kintu ninde ukivuze icyo kintu kije gite icyo kintu giteye gite nanjye naracyumvise rero ndavuga ni nagira ikintu nyivugaho nkaha igitekerezo bene wacu abayisilamu nk'icyifuzo hanyuma ariko nkanatanga ubusabe nkabuha abafashe uriya mwanzuro bakumva niba ubwo busabe nabaha babuha agaciro hanyuma rero igitekerezo ufite ni ikihe n'ubusabe ufite ni ubuhe ariko ubanza udubwire kwanza amateka ya Hazana ni ayahe ko hari n'abantu bamwe numvise bavuga bati hari uwigeze avuga ko Hazana no muri Korani itabamo Hazana kwanza bismillahir rahmanir rahim imana iratubwira muri Korani ngo ya ayuha a'udhu billahi minashaitani rajim ya ayuha alladhina amanu ngo yemwe abeme idha nudiya lisolati mi yawmil jumwa ngo igihe muzumva umuhamagaro wo ku munsi w'ijumwa fasaw ila dhikrillah ngo muzagerageze kwihutira kujya gusingiza Imana wadharul bay'a nimurangiza mureke munirengagize ibyo mwacuruzaga mvugiye kuri Hazana kuri uko Imana yabitubwiye ku munsi w'ijuma umunsi w'ijuma umeze nk'uhagarariye indi minsi jumwa biva ku jambo jama ubwinshi ni umunsi wo guterana abayisilamu baba bamaze iminsi baterana gatanu ku munsi ariko noneho hari uwundi munsi witwa yawmul juma biva ku jambo jama ubwinshi umunsi bahura noneho n'abataziranye bakamenyana ni umunsi wa yawmul juma Hazana rero ntabwo wavuga ngo ni ikintu kitazwi mu idini ya isilamu ni ikintu kizwi guhera mbere kandi ni ikintu abayisilamu bakoresha nk'ikimenyetso cyangwa nk'isiri iyo bagiye guhamagarana kugira ngo baze bitabire isengesho Hazana rero ni ikintu rwose muri sosiyete ya kisilamu mu mibereho no mu mateka ya kisilamu ni ikintu cyacu ku munsi w'ijuma ariko mwe mugira buri munsi ntabwo ari ku munsi w'ijuma gusa hari icyari gahari ukuntu Imana yagiye ivuga muri Korani ariko ikabivugiye urugero naguha nk'urugero ubushize igihe twe turi kumwe narakubwiye ngo umuntu nta mpamvu aba ameze nk'aho yishe abantu bose ariko ntabwo ari umuntu gusa uwishe nk'isazi nta mpamvu
ntinakuriye ntiri kuri igisebe ukayica na mpamvu babimeze nkaho wisha amasazi yose uri umuntu w'umuteganzira ugatega inzigo uri umuntu w'umuteganzira ukambura umuntu umwe biba bimeze ngo batakurwanije biba bisobanuye ngo wakwambura abantu bose n'Imana hari ikintu ishobora kuba yakoresha muri Korani muri ubwo buryo ariko kikaba gihagarariye indi minsi yindi buriya na imamu w'ishingurube wa undi w'ikayonza bivuze ko yishingurube zose ubundi hari aya Korani ivuga muri Korani ngo Bismillahirrahmanirrahim wa idhal mawudati su'ilat ngo nigihe roho zishwe na mpamvu zizabazwa ngo bi ayidhambi kutilat mwatwishe muduhora cyahaki iriya ngurube iyaba mizinda ari ibikoko bifite ubwenge byatangira kuvuga byatangira kugira ubwoba bwo kugenda ku musigiti byatangira gukemangwa bikavuga ati twumvise hari ahantu hari abagome ati ubwo hagiye imwe n'iyindi yagenda ubwo bisobanuye ngo ugiriye ingurube nabi imwe iyo abishobora yagombaga kwica zose niko yafatwa uretse ko biranikiko rw'umuntu akora bundi ari insano ala nisiano twarabivuze mwe na damarangwa no gukosa no kugira ute sicyo yari agambiriye kwica zose ariko ukoze icyo gikorwa ku muntu umwe cyangwa kwitungo cyangwa kukugira nabi igikoko runaka biba bisobanuye ko bifatwa Qur'ani bifata nkaho icyo kintu wibasiye ibintu byose ni ibintu tugomba kwirinda rero hanyuma rero uti azana ufite ibitekerezo byo kugira inama abasilamu bagenzi bawe ndetse ukagira n'ubusabe bihagaze bite kubigenewe na azana ubundi azana reka nyicemo gakeya ibisobanuro byayo ni amagambo meza kanyavuge nihuta situze ku guprolonga ikiganiro azana ni impamagaro ni umuhamagaro muhamagaro mwiza hawe silamu batangira bavuga ati buryo iyo mwumva bari kuvuga biriya bintu mu cyarabu aba bavuga bino bintu ngiye kubabwira ngo Allahu akbar Allahu akbar ngo imana niyo nkuru imana niyo nkuru ashadu wa la ilaha illallah ngo ndahamya ko nta yindi imana ikwiye gusenga mukuretse imana imwe rukumbi ashadu anna muhammad rasulullah ndahamya ko muhammad uyuvuze muhammad uvuze n'izindi ntumwa zose bizini muzayi ba yesu ba ibrahimu ba nuhu noa n'abandi ndahamya ko izo ntumwa z'imana zose ari ntumwa z'imana z'ukuri kandi zashyikirije ibyo zatumwe haya la sala nimuze gusenga haya la falah nimuze mu byiza nimuze mu nsinzi katika matiswala ndiye bagiye gusari noneho ndavugira kuri azana gusa bako bakabisubiramo abashia bo bongera ngo haya la khairil amal nimuze mu gikorwa cyiza kurusha ibindi ahlu sunna bo bongeraho mu gihe cy'alfajiri cy'iswala bakuriyo azana ngo as-salatu khairu minan naum ngo yemwe abaryamye nimumenye kwisengesho riruta ibitotsi nibyo bintu baba bavuga muri azana sibyo ubundi ubwabyo ibi bintu si bibi ariko hari igihe bishobora gukoreshwa bigakoreshwa mu buryo abantu babona yuko harimo ikintu kisagararira urugero ubu turimo turaganira nk'abantu babiri turashobora kukubwira ati Primo TV nk'izi yo telefone ngira icyo ndebamo ariko noneho nkubise mvuze ati nkabivuga cyane wanakwikanga ushobora kwikanga ukavuga ati niki kibaye nubwo ibyo atari byo twahita tugereranya de sampursa kuri azana ariko noneho reka mbanze nguhe sheme ndi kubwira bene wacu uburyo ari ukuntu usaba ikintu ariko nanone nawe ubanza kwinenga reka mbwire bene wacu tubanze wenda dufatire urugero hariya inyamirambo nihi wacu dufate nka Onatracome niwo musigiti twavuga ko ari wo mukuru mu Rwanda buryo fata Onatracome kuva kuri Onatracome ujya majengo nta na 300 metres zirimo uve Onatracome ujye mu ngone hano kwa mutwe uzamuka ugasa nk'uko atara no bita majengo va Onatracome ujye hirya gato mu biryogo ku musigiti witwa kwa Majid naho na 300 metres zirimo noneho vaho ngaho use nkugana aho uvuye kwa Majid ugana hefo gato hari imisigiti itatu hariyo linye imisigiti itatu hari umusigiti wo kuri institute witwa Masjid Fatima
hari umusigiti wo mu Rwamara wo bita kwa Kabiriti abahazi barahazi hari umusigiti ugiye munsi akagari gatoya ka ko akagari kwa Rwamara hari umusigiti naho urumva ubusa nk'uri mu rugo ko nguko iyo misigiti yose ituradhana vaho ngaho use muzamuka ruguru kwa Kadafi nuva kwa Gaddafi uje hirya ku musigiti witwa Yatima nuva Yatima ugaruke gatoya hari uwo wita ko kuri Takuwa uve kuri Takuwa ruguru gato hari undi musigiti ntazi izina ryawo nuva ngaho ugane kuwitwa Tawfik nuva kuri Tawfik ugane ku witwa Kimisagara Kimisagara hakurya gatoya hari uwundi uri mu gitega ntago nzi izina ryawo ubwo havuze umwe akamuhoza nujya nuva ngo naningiye kuyivuga nuva ngo ujya akamuhoza hari uwo katabaro hari uwitwa akamuhoza buri iyo misigiti yose ari abantu bakoze strategique nza kubabwiraho numusi aho hantu hose tuvuze hashobora kugaburirwa n'umusigiti umwe bikemera nuva ngaho sa uve kwa Kadafi gana hepfo gatoya hari mu gatare hara mu gatare harimo imisigiti ibiri hari wabashia hari n'uwabasuni va mu gatare ugane gatoya umanuke gatoya hari undi musigiti jya hirya ahantu hitwa ingwiki hitwa ngwikira rwa rutabura nuva rwa rutabura uje mu miduha nuva mu mituga ugane ku gihene ahitwa mu gihene hejuru ya rwa rutabura hari indi linye kwirebero imisigiti itati kurikiranye waruzi kwi imisigiti ari abantu bakoze strategique neza yagaburirwa n'umusigiti umwe kandi bikemera yose umaze kurondora cyangwa iyo misigiti ashobora gukorwa inyigo aho kugira ngo azana iveho niyo misigiti tumaze kuvuga igeze kuri 10 hari n'indi nakakubwiye ariko reka tuvuge igiri yingi ku mpamvu yo guhina ashobora gukora inyigo abo bireba ndavugira nk'umuyobozi w'abisilamu cyane cyane wo muri Ahlus Sunna Sheikh Salim akareba akavuga ati kuba aba bantu baduciriye amarenga iyo kuduhagarikira adhana ya alfajiri wasanga nandura ivugira ubusa wasanga aba bantu batiriza kuko iyo bamaze gutora adhana iyo misigiti yose ituye adhana nkuwa unatarakoma abantu bamaje ngo bababumva umusigiti wo kwa Kadafi batoya adhana ira misigiti yose navuze yo hasi ijwi niho rimanukira ira misigiti yakumva ikindi bashobora kureba strategique bakavuga ati kwa Kadafi ni ikigo kidatuwemo n'abantu ijwi riri hejuru cyane riragenda rigaruka rihereza abari hepfo ko nguko aho kugira ngo rero tumere nkaho natwe dufatiye hejuru ati mukuyeho adhana mukuyeho ibintu abasilamu twari tumenyereye nibyo ni ikintu kimenyerewe ariko bene wacu mugomba kumenya kugendana n'igihe nuko mugomba kuzirikana ko na radio yari imwe mu gihugu yari imwe nayo yashobora kuvuga ati ibyo by'amaradiyo bizaduhumbya n'iki n'iki nubwo ntabigereranya ariko byari developye tuva muri analoge turi muri digital nabo bagomba kumenya bakavuga bati ese ntabwo dushobora kwiga inyigo ubwo ndavugira abo bireba tavuye hari abo biba birebo baba bafite kamati bavuga bati twiga ukuntu niba tugiye kongera no gusaba leta ngo dusubirizeho uyu muhamagaro wa alfajiri kuko kuwukuraho rwose bisa nkaho aho hantu bakishe niko umuntu yagikoresha bisa nkaho aho bakishe ndaza kubasaba koho kuwukuraho bitavaho ariko noneho no kuwusubizaho babandi bireba nibafatiye urugero nk'ukuntu primo urabona ibintu by'amazi abantu bize ibintu by'amazi bafite ukuntu bazamura ibigega bya principale bikajya ahantu noneho bikajya bimanurira abantu amazi urugero bagafata nk'igahanga bakava gahanga ikindi kigega kikajya hano hejuru nko kwirebero hano uzamo Kigali ikindi kikajya hano hejuru hano haruguru yacu nuzi ku gisozi ugasanga ibyo bigega bitatu wenda ikindi kikajya hirigiyo aho ntazi ibyo bigega bine bigiye kugaburira Kigali yose amazi kandi bikemera kimwe n'amashanyarazi ni kimwe ama antenne ntago buri hantu hose hajya antenne hari antenne bakareba principale ibindi bikaba ari amafizible
y'ama particules nabandi rero bashobora kubifata muri ubu buryo bakareba imisigiti ya nyayo yifite ubwiza mbese ishobora kubwira abantu benshi barangiza bagasubira muri leta noneho bakabasaba yuko kino kintu cyo kuvuga ngo gukuraho adhana ya alfajiri cyo baracishe hanyuma muri ko kukicira kwa mu kugikosora nabo niberekana uburyo ya misigiti yose idahurira hari nk'umusigiti rwose utoradha n'ukumva tempa zigiye kumeneka ntabwo ari byo kubera iyo mpamvu rero nari naje ndi kuvuga ni na mbere yuko nasaba yuko abo bafashe icyo cyemezo bisubiraho ariko natwe cyangwa abayobozi bacu b'abayisilamu nibigukuna imisigiti runaka iyo itatura adhana ikagendera ku yindi yatuye adhana nk'urugero reka nk'urugero nk'imusanze nabayo ni naho ninjiriye idini hari umusigiti uri mu rya kane hari n'undi musigiti muto uvuye mu rya kane bari bawushinze kubera ikigo cya secondaire kitwa Ezire ariko uri musigiti w'imusanze abantu bose bari mwakara gace barawumva nje navuyeyo uwo musigiti w'abanyeshuri nawo watangiye gutora adhana ugatekereza ukavuga ariko uyu nguyu ni utari gutora adhana ntabwo byari kuba ari ngombwa bari kugendera kwa uriya mukuru wawo n'urwo rugero ndi kubaha rero ntibabyumve n'abahubwo banyumve nk'inama kandi banyumve mu buryo ndi gushaka kugira ngo aho kugira ngo umuhamagaro wacu wa alfajiri umuhamagaro wo kubwira abadamu bacu wo kubwira abana bacu ho kubwira abaturanyi bacu ho kubwira abatazi kumezira igihe aho kugira ngo babikureho twerekane uburyo twabikosoramo ariko nabo noneho halafa hari ukuntu kubita umuntu ukaba umukubise nabi baba bagiye kudukubita ahantu habi Primo TV bagiye kudukubita hari ukuntu avuga ati kugukubita kuzura muntu abakubabaje tugeze mu gihe cya ntuza cya Ramadani nigihe abayisilamu rwose ujya gushiduka kubera n'umunaniro na stress z'iyi Kigali cyangwa n'ahandi ukajya washiduka bwakeye ariko adhana ifite ikintu itwibutsaho ariko nibarebe za adhana bazatorera ahantu koko mu kumenyesha abantu yuko igihe kiswala cyageze harya adhana ivuga mbere y'idako cyangwa n'inyuma y'idako oya ya alfajiri biramutse bigiye mu gihe cya Ramazani iba mbere ya idako ubwo hari igihe mwajya munibagirwa kubyuka ngo mufate idako hari igihe hari n'abatagira amasaha uretse n'amasaha hari n'uwo iby'isaha se bisa nk'ibimaze no gutakaza agaciro urumva adhana mbese ifite ikintu ivuze kuri twebwe urumva hari umuntu utakweguka rwose ngo arebe ngo bibaye sangapi ariko acyumva adhana kavuga ati igihe kidaku kirageze cyangwa igihe kiswala kirageze ikindi ku bayisilamu burahari ikintu gikomeye intumwa yabo yabigishije intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaratubwiye ngo hari ibintu bitandatu bitera ubukene bw'ubutindi muri ibyo bintu sinabivuga byose nko kwidoderaho imyenda sibyo nko kwiciraho inzara utya sibyo nko kuryama nyuma ya alfajiri kandi nta kindi cyababwira iryo sengesho rya alfajiri ni adhana sibyo ibyo bintu bitera ubukene kandi bwa bundi apana ubukene bw'ubutindi ucyongereho ikindi kandi abisilamu buriya ni abantu mu gihe cy'isengesho rya mu gitondo ni isengesho rimeze nk'iridasanzwe niho bakunze kumva inyigisho z'ibanze zibakangurira kubana n'abandi zibatoza gukora urumva zibabwira umuturanyi icyo ari cyo mbese n'icyo gihe cya alfajiri bakazongera guhura mu gihe cy'ijuma rero ikintu kibabwira ko icyo gihe cyo kujya kumva ibyo bintu byose cyageze niririya adhana hanyuma Lukman mbere yo gukuraho adhana mwarategujwe nk'abasilamu bwagiye gucya twumva ngo adhana yavuye kandi bivugwa ubundi byavuzwe n'abatagomba kubivuga byago hari izindi nzego zagomba kubivuga ahubwo polisi ikareba yuko ibyo bintu inzego zavuze biri kubahirizwa cyangwa bitari kubahirizwa ariko ngiye uko nabikurikiranye nuko polisi ariyo yatanze polisi niyo yavuze yuko ibyo bintu bihagarara ntabwo rero polisi rwose oya abavandimwe ntabwo aribo bagomba kubivuga ahubwo nta mu minisitiri wabivuze bwa kabiri kuko polisi ndumva yaravuze imisigiti umunani ndetse baza no kuyivugana nabyumvise visi mufite ari kuvuga ati n'uyu
hashize nka 32 cyangwa nka 48 ministre azabivuguruza ati oya mwabyishye ni mu Rwanda hose ibyo rero uko kwivuguruza muri ubwo buryo twabonye yuko na ababivuze ari ikintu batabanje kwicarira cyangwa ni abana kicariye batabanje kukinonosora neza ngo bamenye ugitangaza ibyo atangaza ibyo ari byo kubera iyo mpamvu rero ntago twategujwe sibyo ariko noneho niba bikosora ariko mu bikosora mu kubikosora bivaho byo rwose twasaba ruriya rwego ndaza kurusaba mpera yuko rwose icyo kintu icyo kintu bagikosora pe yuko adhana ya alfajiri umuhamagaro wa mu gitondo yuko wagumaho kimwe n'indi mihagararo yindi indi mihamagaro yindi ariko abasilamu nabo bakagira uburyo berekana yuko bazabikora mu buryo buri programme mu buryo bwiza atari buri bose ba batore adhana barebe umusigiti ya misigiti yibanze nka bya bigega mbese barebe bya bigega byibanze ntabwo abantu bose bajya gufatira ku kigega cyamwo Kigali nicyo gifite amazi oya umuntu aragenda agafatira handi hamwegereye ariko hava amazi ari hahandi mu Kigali nabo rero nibareba ahantu baturutse ijwi ribwira abantu yuko isengesho ryageze barebe principale bige barebe n'abantu bazi gukora etide babigire barebe nk'uduce nkatungahe muri Kigali tumenyesha abantu yuko igihe cy'iswala ya alfajiri cyageze kimwe n'izindi swala indi misigiti yose hiti yoboka ibigendereho igende yinjira noneho isarira habegereje nkuko bimeze hanyuma Lukman hari amajwi yari yarumvikanye abantu bavuga ko uri amuhamagaro cyangwa n'indi mihamagaro ya isilamu ibabangamiye bo uretse ibyo twigeze kumva abantu basa nk'abavuga mu gihe cyashize ndetse president yahise yintervene aravuga ati ahubwo se ubwo hari igitangaza cy'umunyarwanda waburyamye hejuru ya saa kumi n'imwe ate oya wewe ibyo ni ibintu twakuze na ba mama bumva na ba data bumva oya abasilamu mwibabangamira ati basilamu mukomeze mwitorere adhana uretse ibyo twumvise ariko ibindi nka kwa kundi umuntu ashobora kuba aturanye na adha n'umusigiti wenda ari nk'umuntu ukomeye mu buryo runaka ku giti cye akaba yavuga atari ko aba baswahili ibi bintu mwicara muvuza bukaba bwaca ahagariko ati wamubwira wa muntu ntuzongere kunsakuriza banivire muri stress z'akazi n'iki n'iki ibintu nki uwo muntu ku giti cye ariko akaba yakosorwa muri ako gace ndetse bigakomeza hari aho byagiye biba bigaragaza ko hari abatishimira ariko abantu ku giti cyabo ariko nanone uwo muntu agomba kureba akavuga se umusigiti waje umusanga cyangwa yaje asanga umusigiti niba umusigiti waraje umusanga hari ukuntu byakwigwa niba ariko we yaraje asanga umusigiti muri ako gace yakwihanganira ubwo ibibera muri ako gace kubera ko yaje abisanga sibyo burya hari ukuntu ukosora ikintu ariko ukanabanza ukareba niba wowe atari wowe mwenderanye sibyo nk'urugero wenda nk'inyamirambo ni agace kazwi ni sosiyete ya kisilamu mwagara gace nubwo bwose abazaba basigayemo ari bangahe ariko iriya tuhabara nk'aho ikintu cyavugiwe hariya ubwo cyavuzwe mu n'abasilamu hari ibintu utabakuriraho rwose wareba ukavuga ati abenshi baje kari agace kari gaturiwa ahenshi muri za 90% hari abayisilamu biza kuvaho ubu ntabwo aho igihe kigeze ni abantu bagitunga uduce twabo oya munaturana n'abandi bagaturana birashoboka ariko kubera ko baje basanga kari agace ka Nyamirambo abantu bahaturiye bagomba kwemera ibibaye bagomba kwemera ibibaye bakavuga batari ko noneho nubwo dutuye hano dutuye muri sosiyete ya kisilamu ntabwo twarekarama imihamagaro yabo numvaga rwose ababirekarama mu duce tuba tuzwi dutuwe n'abayisilamu babyihanganira ariko n'abayisilamu nabo nanone amajwi nibagerageze reka nguhe nk'urugero mumaze guhamagara abantu ngo nimuze musenge ya wa muhamagaro twavuze yinga abayisilamu nimuze musenge igihe cyageze ye baritabye baje gusenga binjiye mu musigiti none se ko mugiye gusenga munasohora amajwi abo hanze byabarebaga buriya ntabwo byabarebaga
kandi ra misigiti yose niko ibigenza ni gihe kisengesho bica muri mikoro y'imbere mu musigiti bigaca no muri mikoro yo hanze y'umusigiti abo hanze byabarebaga kuko abo hanze niba batitabiri uwo muhamagara mwebwe mwawitabiriye mwagakoze ibishoboka byose ayo majwi narenge umwe imbere ariko kubera ko mwahamagaraga abari hanze y'umusigiti mu gihe cyo guhamagara wenda mwakoresha mikoro yo hanze ariko mu gihe cyo kisengesho kigeze noneho nisenga nabo hanze niba uwo mukuru na tarakoma ari gusari gusenga nuwo nuwakatabara barimo kumwumva ntabwo icyo kintu ibyo ari byo byose mufti n'abantu natimuye barimo kubyumva bagomba kubikorera etide bakareba uburyo babinonosoramo kandi kiroho safi n'uburyo mu buryo bwiza n'umutima mwiza nuko mbyumva hanyuma ibijyanye n'itegeko ryo gukumira urusaku ryashingiweho hahagarikwa uwo muhamagaro ndetse n'ibindi bijyanye n'izindi nsengero nuko uyu munsi turi kuri Isilamu bigize wabwira ibipimo by'amajwi adhani itagomba kurenza cyangwa n'ayo masengesho yanyu atagomba kurenza mba ibyo bintu byarabyo byose nabyo ntabyo babwiye bakuru bacu kuko iyo baza kubwira abakuru bacu ntabwo nari kumwumva Sheikh Saleh ni mufti wungirije arimo kuvuga ari gushidikanya nawe ati n'uyu musigiti n'uyu nawe ari kuvuga ashidikanya uburyo icyo kintu cyahagazemo urumva bigaragara yuko batigeze bababwira bati byibuze se ni mugabanye imizindaro byibuze se ni murebe ukuntu pese ni bakabagira inama bakabanza bakegirana nabo bakabagira inama bakababwira ati na bundi buryo uyu muhamagaro wanyu wa mu gitondo utabangamira abantu benshi nibyo babahamagaye abantu mu gitondo ariko no mu gihe cy'iryo sengesho rya mu gitondo ndakubwiza ukuri nje nanye ndi umwisilamu igihe bari gusari amajwi yabo uwo uri gusari uyoboye bita imamu kubafite mikoro amajwi yarasohoka akajya hanze biranago byari ngombwa amajwi yagaheza mu musigiti none rero amajwi yanyu yasohotse ari kujya hanze hari uwundi iyo myemerere yanyu utayirimo biri kubangamira ni ukuri pe hari uwundi tujye hari hadithi imwe Imana ivuga ngo kulu lihaqi walau kana muran yuvuga ukuri nubwo kwaba kurura muyindi ivuga imwe Imana ikatubwira ngo iyakum walikizbi fa ina likizbi mujabil imani ngo mujye mwitandukanya no kubeshya gukora ko kubeshya bimunga mungu kwemera k'umuntu rero tugomba kubwizanya ukuri nk'abavandimwe niba kino kintu leta cyangwa se abo bantu bahagarariye leta bagikoze ariko bakagikora wenda mu buryo twe tutemeranya nabo nitubagaragarize yuko icyo kintu kitavaho ariko tubere ku buryo natwe twakinonosora mu buryo tutagaragaza yuko tutabangamiye abo duturanye tudafite imyemerere imwe ndabibutsa kandi bene wacu iyi hadithi ni hadithi twese tuzi nk'abayisilamu tubwira ngo mazala jibril yusini bijari hata dhanantu anahu sayuwarithuni ngo gabriel ntago yigeze agoheka kungira inama ku muturanyi kugeza ubwo nyetse ku muturanyi azanzungura ujya ubona iyo turi kugenda mu mamodoka iyo turi kugenda mu mamodoka aba ari abantu bifata ukabona ari ifashe ati mu izina rya Yesu hatangiye kuvuga ibintu muhamadi ngurube zamuriye ibintu nk'ibyo burya ababangamira abantu batemera kimwe sibyo ababangamira abantu batemera kimwe ariko rimwe na rimwe turabireba ukabyihorera ukavuga ati basi wenda uyu muntu nawe icya dushakira ni neza reka tumwumve niturangiza tuve mu modoka twigende tuve mu modoka twigendere ariko burya na biriya ni urusaku nisagararira abantu mutemera kimwe sibyo uko uriya muntu uri mu modoka tuba twumva bitubangamira munyumve neza bene wacu barahari uwo ukinjira mu modoka barahari rwose murabizi abagenda muri iyi Kigali umuntu agahita yinjira akanakozaho ikarita ye akagenda yigisha inzira yose agaturuka nk'aha ngaha agaturuka hano ka Kigali akagera i Kanombe arimo arabigisha kuri Yesu abatemera Yesu ni mu muriro abatemera kubatizwa abatemera yuko yabapfiriye kandi twe ibyo byose ntago tubyemera natwe tumubara yuko ari kudusakuriza cyangwa se yatubangamiye none se bitandukaniye he natwe igihe cy'isengesho niba kigeze tumaze guhamagara tugatangira tukana amajwi yacu agasohoka mikoro zacu zigasohoka hanze y'umusigiti
mwarira sengesho mubiri n'abantu batari no kumva biri mu cyarabo muratekereza ko abandi babiba bitababangamiye burya rero ntanduri vugira ukuri mushobora kubireba bene wacu nimunyumve nabi mushobora kubireba ifite ubusa mukareba koko niba atari ikintu cyakosoka mwabona ari ikintu cyakosoka mukagikosora mwamara kugikosora mukanacyuriraho mujya kubwira rura rwego rwahagaritse bino bintu yuko ibya mbere mwabikosoye yuko yewe n'iki ngiki mwagisubizwa kandi mwese bakosora ibiki nta biganiro byabayeho byo kuvuga ngo bati mukosore uyu mugire muto umuntu iyo mwaganiriye akayereka imbogamizi akayereka uwo mwiza uri gutekereza ni nabyo uri kubona byakorwa ariko niba nta biganiro byabayeho baramenye bakosora ibi bo erega nabo n'abantu uri yazira nzego zifata bizafasha ibirango wowe wanatubwiye uti president ubwe yarivugiye ngo abasilamu ni mubareke bakomeze umuhamagaro wabo wafashe iki cyemezo yananyuranyije n'umurongo mukuru w'igihugu yatanze niba ari ibyo ibyo ndabyemera muvandimwe primo ariko nabwo nurebe ministre sinzi ubwo ni ushinzwe imibereho myiza niba ari we wabyifashe nabwo buryo ashobora kwikora ngo buke mu gitondo afata icyemezo nk'iki nuriya mu polisi wavuze ati byahagaze burya ntabwo ashobora kwikora ngo akore ikintu nk'icyo ngicyo kandi cyubahirizwe burya hari abantu bayoborera si ubwo twavuga ngo iki nk'inyuma y'irido cyangwa si hari abantu baba bagomba kwicira bakareba ibintu wenda bakaba bahita babishyira mu bikorwa bakabwira ababishyira mu bikorwa bakabishyira mu buryo butunguranye muri Pari Hazari ariko burya ntabwo wavuga ngo abantu ntabwo baba bicaye burya abantu baba bicaye wenda bashobora kwicara abo bantu bicaye bakaba banakosorwa ariko ntabwo wambwira ngo ministre bwarakeye bucyavuga ati ale ibyo bintu byanyu ni muhe mushyize hirya hariya oya baricaye ariko ubwo buryo bicayemo hashobora kuba ibindi byicaro nabyo byakosora kiriya kicaro cyabo cyangwa bikabunganira ariko uko byagenda kose baricaye baricaye pe ikibazo ni uko bicaye baticaranye n'urwo ruhande rwanyu niyo mpamvu urwo ruhande natwe turubwira none se igihe bagiye gukosora abakristo bene wacu abakristo bati ibyo bintu byo by'urusaku murabizi mu gihe cyashize ngira simwe mu myaka itanu cyangwa irindwira naho higeze kuza iyo nkundura barabihagarika baraba nababwira ati niba mushaka amajwi asohoka nimugerageze mwubake ibintu by'amaprufu mu imbere urusaku rwanyu rujye cyangwa se gusenga kwanyu bijye birangirira umwo ngumwe icyo gihe abasilamu niba mutaravuzwe cyangwa ibyanyu niba bitarakozweho uyu munsi bakaba batavuza abakristo kuko babibabwiye bakaba bavuza abasilamu mwebwe kuki twahita dufatira hejuru ati kafiri ati jihadi cyangwa se ati baratuboneranye cyangwa se ati agahinda tukagashyira hejuru kuki tutabivuze na kiriya gihe igihe abakristo nabo babahagarikiraga rero dushobora kureba ku mpande zombi tukareba yuko niba aba mbere barahagaritswe kandi batari bategujwe none se bo bari bategujwe primo niba ubizi wowe abakristo kiriya gihe cya mbere bari bategujwe niba batari bategujwe se abasilamu bo bagiye guteguzwa bate ariko noneho twebwe turabona ko kino kintu cyatubangamira ndetse uzi urugero naguha reka nguhe urugero naguha buriya igikorwa baba bakoze hari ukuntu ushobora kuzamura umuntu ukamuzamure uzamuke ukire uve mu bukene ukamuzamura ukamwigisha mu wa mbere mu wa kabiri akagira mu wa gatandatu mu gihembwe cya gatatu mu wa gatandatu ugahita uhagarika minervari bakamwirukana ntazigira abona diplome urukumva urwango uwo muntu yakwanga nubwo atakwanga nk'umubyeyi we kubera ko umubyara urukumva ukuntu yazajya ahora avuga ko wamuvukije ikintu gikomeye ushobora kuzamura umuntu rero wamugeza nko ku ipfundo rya cyenda habura ipfundo rimwe ngo umugezeyo ukamurekura uwo muntu yakwikubita hasi akashenjagurika akanarwa no kugira ngo azazamuke bikazaba bitoroshye rero natwe turemera ko kino gihugu cy'amavuko ni igihugu cyacu ni igihugu cya ba data ni igihugu twese twajemo tugomba kwinjoyingamo tukishima tukabaho ariko noneho nimurebe ibyabangamira nanone ibyo natwe mubona byaba bitubangamiye mutwitabe mutwumve muvuga ati ibi ngibi ntabwo turi bufate ingero nk'iz'i Burayi
niba mugiye gufata ingero nk'izi burayi niba ari ibyo ngibyo burayi hari n'ukuntu bashushanya umuntu nka perefe cyangwa nka perezida cyangwa nk'umuntu runaka bakamushushanya ari umuntu wabaye nk'ingurube hano muri afurika ntabwo wabikora sibyo hari ibintu bibiriya tutazana ino ariko noneho dukosorane mu buryo bwiza kiroho safi n'umutima mwiza hari hadithi inwa imana reka nyikubwire ntabwo nshaka kurambirana itubwira ngo alkaisi mandana nafsa wamila lima ba'da almaut ngo munyabwenge ni wa wundi utekerereza umutima we akanawuteganyiriza ikizawufasha igihe azaba yamaze gupfa walajizi manitaba nafsa uhawa watamana ala Allahi la amani nguna hinjiji nguni wawo ndi uvuka ta bitwa haichisi yorangiza kanategereza ngo imana izanjyana mu ijuru sicyo yaturemeye izanjyana mu ijuru abasilamu bagomba kubara bakavuga batariko ko baduciriye amarenga bagahagarika iswala ya alfajiri ubwo izindi swala ntabwo bayihagaritse bagakuriraho umuhamagaro wa alfajiri ubwo izindi swala enye zisigaye nta kundi kuntu twakosora aho kugira ngo nazo zizahagarikwe umuntu twigeze gukorana ingando hirya iriya i Bugesera aratangira aririza nani twe turi kurangiza uwa gatandatu muri 2017 aratangira aririza ati rwose akawunga ntabwo nakamenyereye rwose aratangira arirwaza ati ndashaka uruhushya ngataha nkava muri ibi bintu mu ngando avuga ibyo bintu izi kintu bamukoreye ikintu cyo kumuviri niba ari kuviringita ebani yahavuye ari kuvuga ati muri abantu beza rwose ngiye kwikosora akawunga se arakarya gukagira ngo niwe nta abantu rero hari igihe babacisha hakanyafu kubabwira ati bino bintu hari uburyo namwe muri ku imizindaro yanyu iri kurenga imisigiti mwirindwi yegeranye yose igakubita imizindaro kandi hari gukubitwa umuzindaro umwe indi misigiti yose ikayoboka ese izi indi mihamagarira cyariho indi mihamagarira cyariho rwose pe ikibazo ni alfajiri ni mu gitondo kandi bene wacu bagomba kureba impamvu hafashwe mu gitondo hanini udafite ubwenge se ninde hari igihe udafite ubwenge nawe kuko alfajiri mu gitondo ati biri gusakuza ibya saa sita nabyo birasakuza n'ibya saa cyenda birasakuza ibya alfajiri hari abantu baryamye biraza kugira ngaruka ki ni irano uramuhamagara alfajiri n'uramukutagarutse na ingaruka se kugaruka ugomba kugaruka n'umutima mwiza erega erega ikintu gukosoka urugero manda ya gatatu ya perezida kugira ngo iboneke byaturutse ku muntu umwe hari ukuntu rero gutanga igitekerezo n'abandi bakacyuririraho bakumva koko yuko icyo kintu gifite ishingiro ntago kumva ngo ibintu byose ni negatifu oya iyo negatifu ahubwo niyo negatifu ahubwo urumva naho kuba byakosoka umuryango w'abayisilamu cyangwa se ishyirahamwe ry'abayisilamu ubumwe bw'abayisilamu ni bwicare bunifashishe rega perezida cyangwa se iyo guverinoma yavuze ati tubahaye ba basi ba mukama tubahaye ba fatima tubahaye hari n'indi sheni y'abantu niba ari bo kwandangiza bose abo bose burya dushobora kubifashisha tukicirana nabo bakazagenda bambaye amakanzu meza y'umweru ntibagende bambaye amakositime kubera ko bagiye kuvugira ikintu cy'idini ni abayisilamu buriya nubwo ari abanyepolitiki ariko ni abayisilamu urumva bakagenda neza yewe bagira n'ikibazo mubaraka akavuga ati hare ngizi konvayini zibaherekeze nanjye ndi mwene wanyu bakagenda kwa ministre bakamwereka imbogamizi n'umutima mwiza nta mutima mubi bakamwereka uburyo babikosoramo ariko nawe bakamusaba kwikosora no kwisubiraho ku cyemezo yafashe cyo gukuraho uriya muhamagaro byakosoka twikwishyiramo ngo biragira ngaruka ki ingaruka nazo ariko abantu baraho bari kuvuga bati iki gihugu cyaduhaye byinshi ariko kitwambuye ikintu gikomeye urumva ni bene wacu ni sosiyete nyibamo ndayizi ninjiye idini ariko ndabazi cyaduhaye byinshi abadamu cyarabazamuye cyaduhaye ijambo kazari zizengurutse imisigiti yacu zayidukuriyeho nta muntu ukiga ku izina rya riri bandiya ngo yiyitirire igikristo kandi ari umuyisilamu baduhaye byinshi atari ko ridukuriyeho ikintu gikomeye badukubise aharyana oye bituma abasilamu babaho batekereza uko nguko cyangwa n'abandi ngo babyuririreho batangire baza n'ubutagondwa
wabibonye bana nibadukuriye wazana fisabilillah eh nabandi bafatira hafi bahita bavuga batari kuzi ko ari byo eh izo mbogamize zose rero ibyo ari byo byose uriye wafasha uriya mwanzuro cyangwa ministre ibyo ari byo byose azazahagaciro ndabihamya azazahagaciro niba nabe ni wacu ariko bazumva inama baba bagiriwe inshallah urakoze cyane ku mane akumuntu eh na murakoze rero ariko mu gusoza mu gutanga ubusabe mu byukuri ikintu cy'ambere eh ni ugusaba bene wacu cyane cyane hari ukuntu umuntu asabisha neza nibasabisha neza nimusabisha neza iki gikorwa mwari mukuriweho muzagisubizwa bila fasul nakabuza ariko musabishe ineza mukubanza kugira ibintu mukosora nibwo busabe bwa mbere mwebwe bintu wacu mbahaye ubusabe bwa kabiri nuko mufti nashake abingenzi abajyanama bingenzi bamufashe bajye guha ministre ubusabe yisubiriho kuri iki cyemezo ubusabe bwa nyuma rero nuko igihe mufti azaba ahawe amahirwe yo gusabira igihugu urabizi yuko hajya habaho igihe abanyamadini bagasengera igihugu bati anglikani musenge katolike musenge namwe abayisilamu musenge mufti nk'ubusabe ndamusaba ngo guhera ku ntuzambire ku busabe bwe bwa mbere kugeza ku busabe bwe bwa nyuma kino kintu naza bataragisubijwe rwose uwo munsi bizaba amahirwe abonye yo kongera kwibutsa no gusaba kuri iki kintu yuko cyasubizwa numva byaba ari ibyo ngibyo ibyo bintu bitatu bizabafasha kuba basubirana buno burenganzira ariko nabwo bagahabwa uburenganzira badahutaza ubw'abandi nabashimira rero bimvuye ku mutima kandi nahahandi umuntu aba yavuze hadahwitse hataboneye nigeze kumva umuvandimwe murangira ariko murangira docteur rukuna avuga agashaka kumera nk'uwishariza hari kunigeze gukosora Afrimax ati namwe Afrimax agahita arakara noneho Afrimax mwebwe bibaye kabiri agahita seka uravuga ati kweri docteur ibi bintu nubwo bibama ariko si ibintu bye undi uriya yagombaga nk'uko bagombaga kumushinga nk'ikintu kicama kigendanye nk'ubuganga nabonaga hari kubibasha hari aho rero yaravuze ati hari ukuntu tubakurikirana burya kantu ku kantu ijambo ku jambo kandi tukarikorera inyigo tukareba ikintu uyu muntu yashakaga kuvuga hari ahantu umuntu yavuze hataboneye hadahwitse nuko nanjye ndi umuntu nayindi nabi nuko kugira ngo tube mu gihugu twishimye ibyo byansubizwa mukareba iby'ingenzi akaba ari byo mugenderaho walhamdulillahi rabbil alamin.